Twongeye kubaha ikaze abadukurikiye kuri Ishuri TV. Ishuri TV nk'uko mumaze kubimenyera ni YouTube channel bageze amasomo agiye atandukanye. Amasomo muri Basic and Advanced Electronics, Gastronomy and Culinary Art. Uyu munsi tugiye kubereka uburyo wakoresha adaptor ebyiri za 24 kugira ngo ubashe kwatsa amatara ya LCD afite ampere nyinshi. Urabona hano dufite adaptateur ebyiri zifite 24 voltage za DC, hanyuma tuzishyira in parallel connection kugira ngo tugire ampere nyinshi. Urabona iriya adaptateur ya mbere ifite ampere 3.5 n'indi ifite ampere 3.5, no kuvuga ko nituzishyira amparara ini parara turi bubone ampere 7. Hanyuma urabona positive ebyiri turazihuza na negative ebyiri tukazihuza, cyangwa se ground na positive voltage turazihuza za adaptateur zombi ebyiri, twarangiza tukazishyira ku mwanya wabugenewe. Abana 24 ebyiri ziri kumwe kuko biri amparalel, tugira tugumana ari voltage 24 ariko ampere zikiyongera. Hanyuma urabona izira nizo positive zacu zirinjiriza kuri no fizibure zisohorere zikomeze zitambutse umuriro muri iriya booster yacu yatsa amatara ya LCD. Hanyuma niturangiza dutere na masse cyangwa se ground zazo tuzitere kuri ground. Abona aha tuzisudiriye kuri no capacitor cyangwa se condensateur ku mwanya wa negative cyangwa se kuri ground. Hanyuma niturangiza izi adaputa zombi tugomba kuzishyiramo amashanyarazi cyangwa se AC current DC-20. Murabibona tugiye kuzihuza turakoresha umugozi televiziyo yari isanzwe ikoresha, niho tugiye kwifashisha. Murabibona niho tuzajya ducomeka mu mashanyarazi. Tugiye guhuza izi adaputa zacu zombi uko ari ebyiri za 24 zikonekise in parallel connection, then tuzishyire mo DC-20 AC current. Mukurikire iri somo, hari ukuntu umuntu akenera kwatsa amatara ugasanga adaptateur imwe ntabwo ibasha kuyatsa kubera ifite ampere nkeya, ariko iyo wifashishije izi adaptateur ebyiri ukazishyira muri parallel cyangwa se ukazinstalla mu buryo buri parallel, amatara yawe yaka neza atizimya cyangwa se ngo yake buhoro. Mukurikire amasomo nk'aya kuri Ishuri TV tuzagenda tuyabagezaho, kandi icyo tubasaba ni ugukora subscribe kugira ngo amasomo ajye abagereraho ku gihe. Urabona aha ngaha duhuje za adaptateur zacu ebyiri, hanyuma tugiye guteraho insinga cyangwa se cable, power cable, kugira ngo tubashe kuzishyira muri please cyangwa se mu mashanyarazi. Uyu mugozi niwo televiziyo iba yari isanzwe ikoresha, uhita uva tukawuteraho. Urabona ko alimentation cyangwa se ya power supply iyi televiziyo yakoreshaga uba wamaze kuyikuraho, ntago ube ukikeneye kuko 24 ubu yibonye. Hanyuma na 12 kugira ngo bibashe guteraho board, ushyiraho indi adaptateur ya 12 nikajya kwatsa board. Tubibutse ko mu gihe iriya alimentation iba yapfuye, ntago iyo bibaye ngombwa ko adaptateur imwe itayatsa, turi kubereka uburyo wakoresha adaptateur ebyiri ukazinstalla in parallel, warangiza ukabasha gukomeza gukoresha televiziyo yawe bitabaye ngombwa ko ushakisha alimentation cyangwa se power supply ngo uyihige bigutwara umwanya wenda se utapfa no kuyibona. Hanyuma aha tugiye guteramo
ikarita iri universal murayibona universal board iyi karita ni nziza cyane tubibutse ko nta handi wayisanga ku giciro cyiza atari muri King Electronics murayibona iyi karita yo ibijyamo 12 niyo mpamvu tugiye kwifashisha adaptor ya 12 cyangwa ya 12 DC voltage hanyuma nayo biba ngombwa ko tuyishyira kuri DC20 ni ukuvuga ko dutera insinga kuri ya cable ya power cable yacu ijya mu mashanyarazi mukurikire ntago ari ibintu bigoye murabona ahangaha turi gusudira kuri ya power cable Aimuru rusinga turahita tugenda turushyire kuri adaptator dufate no ku yindi side naho tujyane kuri adaptator ya 12 Ishuri TV zakomeza kugenda bageza amasomo ajya atandukanye Icyo musabwa ni ugukora like share mugakora na subscribe kugira ngo amasomo n'amavideo n'ibiganiro muri rusange tugenda tubagezaho mujye mubibonera kugi murabona ahangaha ubu tuba tubonye DC20 niyo tugiye kujyana kuri adaptor yacu ya 12 mukurikire murabona za singa duteye kuri DC20 kuri ya power cable nizo tugiye gutera hano kuri ya adaptateri yindi ya gatatu yo irimo 12 iyi yo noneho ni ibigiye gukoresha ya universal board ni ibigiye kuyikoresha ikabasha gukora neza ikatsa televiziyo yawe televiziyo igakora nta kindi kibazo kibaye cyo gushaka alimentation ya nyayo mu gihe wayibuze mu gihe ikarita yapfuye donc ibintu bihita byoroha urabona iyi ngiyo ifite 12 kuri ampere nye iyi nayo ikoresha iriya universal board neza cyane hanyuma ubona ya DC20 wibuka gukora kuyizora DC20 nayo tugiye kwitera kuri adaptator ya 12 murabona ko icyo bisaba ari ugukurikirana amasomo kuri Ishuri TV kandi natwe turari ngo tujye tuyabagezayo icyo tubasaba ni ugukora subscribe